Wari ugize uti burya ikintu cy'ingenzi ni Umuntu ashobora kwamamara burya. Kuko urabona imisozi myiza umuntu ashoboye gutembera akagera ahantu nk'aha, no kwamamara kuba kwabaye. Ase mu by'ukuri ubona utuye ahantu hihariye, bavuga ati koko imisozi igihumbi iyo bavuga y'u Rwanda, ubundi wumva iki? Harimo iyi y'aha ni Nyamasheke, irimo myinshi cyane. Nawe urareba ukavuga ati ibi ni byiza Imana. Ibyiza Imana yagiye ikora gusa. Ese uhinduye, mbabarira, bareka abantu nk'ahantu ndi kureba hameze gute? Hari ahantu uri kubona ni ahantu heza cyane, uri kureba imisozi yose rwose. Hariya misozi hari aho bita muri Mwaga kwa Muzungu, Rusebeya. Kwa Muzungu se ni umuzungu ubamo? Hoya, ni ahantu umuzungu yakoreraga. Hafite ayahe mateka si uwo muzungu yakoraga? Amateka yacukuraga amabuye. Indani indani. Hariya Babeshya ngo ahagana ibumoso. Indi misozi wagiraga ngo ni iyihe? Hamugera, Rusebeya, Nyabitekeri, aha hose. Ni mu Rwanda. Ni mu Rwanda. Rwiza. Ese ruracyari urwa Gasabo cyangwa rwabaye u Rwanda rugari? Babaye u Rwanda rugari. None se koko umuntu kugira yumve uru Rwanda rugari, uretse iby'amateka tubwira, izindi ndimi zivugwa hano wumva ari nk'izihe? Ikinyarwanda, mbega nta rurimi rudashobora kuba ruhavugira. Wowe amashyi? Amashi nayo arahavugira, ariko njye ntabwo nyazi nyine. Bayita amasare, urayazi? Amasare ntabwo nayamenya. Bavugira ubwato. Ubwato, hari Ndagira ubwato. tuganire kuri ubwo buvanganzo. Ni icyo uzi ku masare? Masare uraburobesha injanga, amafi, indugu, Rwanda rushya. Zikakwitaba gutyo. Mbese nk'ubuvanganzo ujya umenya icyo ari cyo? Ubuvanganzo ntabwo njya mbimenya neza. Uku kuntu nyine buri murimo w'i Rwanda usanga ufitemo ikintu cyitwa ubuvanganzo, imiririmbire, imivugire ijyanye n'uwo murimo. Ubona ko amasare ari iki gituma uvuga ati hariho amasare urobesha indugu, ubona hariho amasare, ubibona ute? Aragenda nyine hari imitego nyine yabugenewe yo kurobesha ibyo byose nkubwiye: amafi, indugu, isambaza. Wow. Amasare se umenya ibyo, ujya umenya kuyaririmba? Ikiyovu bacyita ikiyovu. Ikiyovu, uririmba aho twumva. Avuga ngo yego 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 ya. Uvugamo gute se? Tuzabikore twazanye n'ubwato, tubibereke neza. Z'ubwo ubuvanganzo nyarwanda. Tubibereke neza. Tubikore ryari? Ejo ryari? Umunsi w'ejo ntari. Uruva mu kazi ryari? Ni mu gitondo mba navuye. Nshaka uko ndahari na ejo tuze tubikore. Amasaha uzi nk'ingeri zingahe? Ni nyinshi cyane, ni nyinshi. Zivimo zitwumve. Ni nyinshi pe. Ubuvanganzo nyarwanda buba bwagutse, abantu ntibabumenya. Ngaho mbwira ubwo uzi twumva. Aya tuzabiganira ejo kamaro njye mu kazi. Wanabuva imuzinga ariko. Ngubu wabona nkererwa kandi. Navuze ko dufata akamoto wowe. Bivuze ko nta mbeteri mfite. Kandi ari cyo ubyitaho. Mbwira ku masare uzi bantu. Masare. Amasare rya mbere hari icyo bita ikiyovu, umurenge, byose byose nyine umuntu agomba kujya gute kubifata. Kiyovu, umurenge. Noneho mbabarira umpe nk'ingeri eshatu z'amasare. Amasare. Bo. Nibwo nicyo bita ikiyovu nyine, byo bita kwidoga mu mazi iyo uri mu kazi. Yego, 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 yego ya. Ubundi reka nkubwire, ibintu reka umuntu azabikoreze ejo umuntu afite ubwato. Mbabarira umbwire, tuzabikora live. Live ejo.